Hadutse imashini igitsina gore ziri kugura bakisambanya, zikabasambanya, zicomekwa ku muriro w'amashanyarazi. Aha niho ubwenge buri, mwa basore mwe musenga mutisengesheje. Ariko uzi kugira ngo urambagize umukobwa warangije kumenyera gusambanywa n'umuriro w'amashanyarazi? Ubwo urwo rugo uzarushobora ko namwe mwigerezaho ngo ni uko wabonye amataye? Wenda aje no kurya utwo wari waraciye. Umugore usambanywa n'amashanyarazi, kwanza ukora amashanyarazi uzakoramo wumva uko bimera, ukora akenda kuguhitana wenda kubw'umugisha w'Imana cyangwa ugafatira. None amashanyarazi aramusambanya, acomekaho imashini akamusambanya. Uwo mugore uzamushobora? Iramubwira ngo uyihomeshe ubushishi imbere n'inyuma. Imana irashaka agakiza k'imbere n'inyuma. Ibyo kuvuga mubeshya ngo Imana ireba umutima gusa ni ukubeshya. Irashaka agakiza k'imbere n'inyuma. Ukubonye akabona uri umugenzi ujya mu ijuru, ukubonye akabona warihaye Imana, akabona uri masera koko. Uretse ko ahantu hose Satani arahagera. Njya numva n'ababikira binjirirwa, bamwe bananiwe kuba mu makuva, harimo n'abasambana kandi beshya ngo wihaye Imana. Izakuniga ni ukuri, uzapfa nabi. Mutumva mbwira bamwe, ngewe sindi umukozi w'amadini, oya. Nushaka uba uri padiri ukavuga ngo wemere Yesu Kristo umwana w'Imana, Yesu Kristo ubumanzi, ugiye kumukorera kera kabaye, ugasenya ingo z'abandi bagabo ukazinjiramo kandi warabeshye ngo ntabwo uzashaka umugore. Ukiyemeza ibyo udashoboye, ukabyara abana hanze, nta kabuza inkota y'Uwiteka izakunyuraho. Uzi ko mu gice cy'amajyaruguru muri za Musanze ari umugabo, umupapa wampamagaye asenyewe na padiri, anyereka n'amafoto, padiri urugo yarugize urwe. Kandi si aho gusa, hari n'ahandi no mu bihugu byo hanze. Nushaka uri padiri, ijisho ry'Imana rirakubona. Ababyaye abakobwa bari kwicuza, aho umwana ava ku ishuri agakatira mu iroji, ugasanga yasohokanye n'igisaza kiruta se ubukuru. Imana iri kwicuza. Uretse ko uretse n'Imana n'abantu bari kwicuza. Ni ukuri, kohereza umwana ku ishuri ugasanga akuzaniye sida kandi akiri mutoya, Imana iri kwicuza. Yemwe banyeshuri, wibuke ko ababyeyi batanze minerval ngo ujye guhaha ubwenge. Ese wagiye guhaha sida? Wagiye guhaha inda zitateganijwe na leta idakeneye? Wagiye guhaha iki? Aho ngaho ubitekerezeho. Nturi guhima ababyeyi, nta n'ubwo uhimye igihugu, ahubwo ni wowe uri kwiyangiza ejo hazaza. Mfite ikibazo cy'ubusambanyi buteye ubwoba ku bana b'abakobwa bari hanze aha. Mfite ikibazo cy'ubu busambanyi ndi kwibaza, kandi igihugu kirebera, itorero riri kurebera, bakabambarana ubusa. Ejo abagore bazabasha kuboneka ababyeyi b'igihugu bazava he? None ko abenshi bimariyemo udupira, muri kwiteza ishinge ngo mudasama inda zitateganijwe, ubundi mugasambana, ejo iraba yaboze kubera amakanseri ndetse no gusambana. Ejo ababyeyi b'icyitegererezo bazava he? Tuzabakura he? Ibi bitumye Imana yicuza icyatumye irema umuntu. Iricujije koko, ntibiteye isoni? Dufite ikibazo cy'abantu bazavamo abagabo ejo hazaza, bagahagarara mu cyuho nk'abapapa b'igihugu. Niba uri umwana w'umusore, usanga mu busore bwawe nturagira n'imyaka, bamwe 30, ariko umaze kugira abana barenze batanu, uri kubyara hirya no hino, urusha so wakubyaye kubyara, kandi ntufite n'aho kubarerera. None urabona imibereho yawe ejo hazaza, kandi uritwa umusore. Nibura wenda abakobwa numvishe babita ngo ni aba fille-mère. Ubu se abasore bo bafite abana turabita iki? Ni garçon père arewe, garçon père. None niba warangije ubusore bwawe, Imana izaherehe iguha umugisha kugira ngo ejo hazaza uzavemo umugabo nyamugabo wo guhagarara mu cyuho, ukaba waba umugabo wo guhagarara igihugu, waramazwe n'uburaya? Noneho bamwe mwabaye n'abatinganyi. Hari agasore nabonye ngo kiyise Shantari, bagahamagaye ngo Shantari, nako karame cyakoze kacumuje abagabo benshi. Bamwe ngo karamizwa ingoyi, abandi baramutuka. Gusa nagiye ndi guseka, ni ukuri. Reba umuntu w'umusore uri gushyira, uri kwiyita umukobwa, umusore uriyambika amabere. Ejo hazaza tuzakura hehe abahagarara mu cyuho, bakahagararira igihugu, bakavamo abayobozi b'igihugu, niba uri gucuranga ibyuma mu rusengero, uri igitinganyi, usambana n'abandi basore? Niko ye, wa musore we, ni gute abasore bagenzi bawe bazajya bagutinya boshye? Umusore ugezeho ngo naragukunze, ngo urabitekereza, uri gutereta abasore bagenzi bawe. Wibuke ko Imana yarimbuye Sodomo na Gomora ibahoye ubusambanyi bwitwa ubutinganyi, kuryamana n'abandi bagabo. Kandi amadini amwe n'amwe ku isi, mu rwego rw'isi, muri kubisinyira hejuru y'inda nini, hejuru yo kugira ngo amahanga, ibihugu by'amahanga bibashyigikire. Ndabwira aba bantu bitwa abapasiteri batingana, ndabwira aba bakirisito, ndabwira amakorari ari mu buraya buteye isoni, ibi ibyaha by'indengakamere. Icya mbere, Imana yicuje icyatumye ibarema. Ikindi gikurikiyeho, kuramwa mu isi Imana ikubakuyeho. Abenshi mugiye kujya mupfa mukenyutse, abenshi mugiye kujya mupfa batazi ikibishe, abandi mutewe n'indwara z'ibyorezo. Ni iki kibateye gukora mu jisho ry'Umuremyi, mukangiza isura y'Isumba byose? Ariko mwigeze mubona, reka tujye ku nyamaswa, inyamaswa ziturusha gukiranuka koko. Mwigeze mubona isekurume y'agahene, nubwo ari ihene, ihangara kuri irindi sekurume y'ihene? Ikimasa cy'inka gihangara ikindi kimasa cy'inka? Kuki inyamaswa ziturushije gukiranuka? Yemwe abubatse ingo ari abakirisito, kuki inuma, igisake n'igikokokazi bibasha gukundana, ku buryo inuma, igisake ni urugero, niba gipfuye, icyo gikoko icyo gisigaye cy'ikinumakazi kitabasha kuvuga ngo kirinjirirwa n'indi numa? Ntibibaho, irapfakara mirere na mirere. Ariko dufite ikibazo cy'uko umugore ari gusigarana n'abana batanu, batandatu, ugasanga araka umuriro kurusha inkumi. Asigaranye abana 10, asigaranye abana 8, ariko nawe ari mu butayu ngo ariho arabohoza umugabo, ngo Imana imushumbushe. Abagore mwe, ni muri inkunguzi koko. Ubu ugiye kureba iko utabonye si koko? Tubwizanye ukuri. Kandi ngo uri kubohoza umusore. Hari none hari n'abarumbiye Imana bitwa abahanuzi, ugasanga ni umupfakazi w'umuhanuzi yasigaranye abana, ariko ugasanga akagenda akihambira akana k'agahungu, kakabeshya ngo Imana yavuze ko ari we bazabana, ngo nitabyemera ngo iramwica. Mburira abasore, umuntu uzagukangisha akavuga ngo Imana yavuze ko tuzabana, basore mube muntega amatwi munyumve, akagukangisha icyo gikangisho, harimo abo bajya babeshya ngo nutabyemera ngo Imana irakwica. Icyo ni ikinyoma cyujuje imva, cyambaye ikinyoma. Ni ukuri, niba Imana ishaka kuzamugira umugore, igomba kukugenderera uweho ubwawe. Marayika agomba kugusanga akamukwereka, mwana igomba kugusanga cyangwa ngo ukiyumvira ijwi. Ariko mu kindi cyateye cy'ubugome, kuko isi yuzuye ubugome, hari ukuntu abakobwa bamwe bakora ibintu bimwe by'ubupfapfa, akagenda akegera nk'abahanuzi batandukanye, uw'Ikibungo, uw'Icyangugu hano mu Rwanda, uwo ku Gisenyi, bapangiye umusore runaka, umwe akamuhamagara ati: "Imana imbwiye ko uzashakana n'umukobwa ureshya gutya na gutya, usa na gutya." Mwa basore mwe, muramenye mutazagwa mu ruzi murwita ikiziba. Umuntu ukubwira ngo shaka uyu, nta n'inzozi zabyo ufite, nta rukundo umufitiye, uramenye, uramenye utazabeshyera Imana ngo niyo yakubwiye. Iyo ari Imana irakwisangira. Ahubwo abahanuzi bashobora no kuza nyuma ari ibimenyetso. Ako tukarengeho. N'abakobwa kandi mboneye kubaburira, kuko hari n'abakobwa bapangirwa gutyo. Nzi umukecuru bahaye amafaranga 100,000 wo mu ntara, sindavuga aho ariho, agenda ahanurira umukobwa, amwumvisha umusore ko natamushaka, ngo Imana izamwima urubyaro, kandi ngo akazapfa vuba, ngo nakora ubukwe gutyo. Uwo mukobwa ashaka umusore atateganije, bitari muri gahunda ziko ari Imana. Ikibabaje, yagezeyo barananiranwa. Kandi wa mukecuru yahanuye yuko ngo bazabana, ngo bakazasazana, ngo bazabona abuzukuru. Ese uwo mukecuru, burya nta batabeshya, ntaho Satani atagera, no mu bakecuru agerayo. None nk'uwo mukecuru ahangaye kubeshyera Imana ngo iravuze, agashyingira abantu atari Imana ibikoze. Ugira ngo ntazabazwa ubugingo bw'uwo mukobwa ndetse n'uwo mukobwa? Aha hantu mwitondere, isi yuzuye ubugome no mu buhanuzi. Munakaza akarya ibyawe, akarya imitungo yawe, abeshya ngo ni Imana, ngo tanga aya mafaranga, ngo tanga isaka, bakabeshya Abanyaburayi. Umuntu yaguhamagara ari uw'i Burayi cyangwa muri Amerika ngo sengera, ngo je vous prie, ngo umva, ngo tanga ngo amadolari 3000, ngo nkugire ku musozi, ngo nutayatanga ngo icyumweru kimwe uraba upfuye. Barababeshya. Ntabwo Imana, impano z'Imana zigurishwa ifeza, ntabwo impano z'Imana zigurishwa amafaranga. Ibyo ni ibisambo, nicyo kiri gutuma Imana yicuza. Imana iri kwicuza rwose. Bahamagara umuntu ngo muramba ngahe, mukajya mu biciro. Uri umukozi w'Imana, yaguhamagara uri umuhanya, warangiza ukiyita international, ukumva urakaze, ngo évangéliste, ngo nimutamba 2 miliyoni ngo ntabwo nza muri icyo giterane ngo mbaririmbe, ngo mbwirize ubutumwa. Uribuka iyo wavuye ko Imana yaguhamagaye uri umutindi wo kubabarirwa, nta n'uwaguha amazi, waragaragaje akazi bikanga? Hesike ba Petero bacuruza ubutumwa, ubutumwa bwari kuzagera ku isi ryari? Bwari kuzagera mu Rwanda ryari? Burundi mwari kuzabubona? Iyo tubwizanye ukuri, iyo Yesu aza agurisha ubutumwa, twari kuzacungurwa? Yemwe bantu muri gutuma Imana muzana uburakari bwotsa ku isi, nimwe muzana iyi si akaga, nimwe muri gutuma ibihugu birwana kubera biyitirira Imana ari ibisambo, ari abasambanyi. Uzi ko hari igihe usanga no mu nsengero bahasambanira, abantu babeshye ngo bagiye gusenga? Ya, twikomereze. Imana ibwira Nowa ati: "Kubw'ibyo ibariza inkuge." Muntu w'Imana uri kunyumva, ibariza inkuge. Iyo nkuge Nowa yayibajije igihe kinini. Ndamya ko atayibajije mu kwezi kumwe, si no mu mezi 2, ni imyaka. Ndakubwira ngo ibariza inkuge. Cya mbere wayibaza mu gukora neza, mu gufasha abababaye. Ntabwo urabaza ubwato. Iramubwira ngo uyihomeshe ubushishi imbere n'inyuma. Imana irashaka agakiza k'imbere n'inyuma. Ibyo kuvuga mubeshya ngo Imana ireba umutima gusa ni ukubeshya. Irashaka agakiza k'imbere n'inyuma. Ukubonye akabona uri umugenzi ujya mu ijoro, ukubonye akabona warihaye Imana, akabona uri masera koko. Uretse ko ahantu hose Satani arahagera. Njya numva n'ababikira binjirirwa, bamwe bananiwe kuba mu makuva, harimo n'abasambana kandi ubeshya ngo wihaye Imana. Izakuniga, ni ukuri, uzapfa nabi. Mutumva mbwira bamwe, ngewe sindi umukozi w'amadini, oya. Nushaka uba uri padiri, ukavuga ngo wemere Yesu Kirisiti umwana w'Imana, Yesu Kirisiti ubumanzi, ugiye kumukorera kera kabaye, ugasenya ingo z'abandi bagabo, ukazinjiramo kandi warabeshye ngo ntabwo uzashaka umugore, ukiyemeza ibyo udashoboye, ukabyara abana hanze, nta kabuza inkota y'Uwiteka izakunyuraho. Utumye Imana yicuza icyatumye ikurema. Njye ntabwo ndi umukozi w'amadini, kuko ko no ku munsi w'urubanza ntabwo wese azakubaza, ntabwo Imana izakubaza ngo wasengeraga he. Ahubwo kuba warumvisha ukuri ntugugenderemo, uzabizira. Uzi ko mu gice cy'amajyaruguru muri za Musanze ari umugabo, umupapa wampamagaye asenyewe na padiri, anyereka n'amafoto, padiri urugo yarugize urwe. Kandi si aho gusa, hari n'ahandi no mu bihugu byo hanze. Nushaka uri padiri, ijisho ry'Imana rirakubona. Waba frère, aho ngaho Yesu arahagera. Birababaje. Uramenya yicaye kuri ya ntebe y'umuriro iyera cyane, iri kumwe n'ibizima n'abakuru bahora bayiramya, ukaba witwa masera. Noneho hari ibigezweho, nsigaye numva hadutse imashini igitsina gore ziri kugura bakisambanya, zikabasambanya, zicomekwa ku muriro w'amashanyarazi. Aha niho ubwenge buri, mwa basore mwe musenga mutisengesheje. Ariko uzi kugira ngo urambagize umukobwa warangije kumenyera gusambanywa n'umuriro w'amashanyarazi? Ubwo urwo rugo uzarushobora? Ko namwe mwigerezaho ngo ni uko wabonye amataye, wenda aje no kurya utwo wari waraciye. Umugore usambanywa n'amashanyarazi, kwanza ukora amashanyarazi uzakoramo wumva uko bimera. Ukora akenda kuguhitana, wenda kubw'umugisha w'Imana cyangwa ugafatira. None amashanyarazi aramusambanya, acomekaho imashini akamusambanya. Uwo mugore uzamushobora? Ni gute? Imana itaricuza abantu bageze aho gusambanywa n'imiriro y'amashanyarazi. Abandi reka data, niba ari n'abakozi bo mu rugo, Satani hose arahagera. Abadafite amashanyarazi barishyiramo za karoti, ibintu byose, bari kwisambanya, bikinisha, bakora ibiteye isoni. Ngiyi iminwa, bamwe bonka ibitsina by'abagabo, barangiza bakajya mu kiliziya bagahabwa ukarisitiya, abandi bagahabwa amagaburo yera. Ya ijambo ry'Imana rikavuga ngo urabikora nkakwihorera, ngo akagira ngo rwose mpwanye nawe, ngo ariko hari umunsi nzabishyira imbere y'amaso yawe uko bikurikirana. Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Uwiteka aravuga ati: "Nzarimbura abantu naremye, mbatsembe mu isi, uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, kuko nicujije yuko nabiremye." Ariko Nowa agirira umugisha ku Witeka. Dusimbuke hepfo ku murongo wa 13. Twari tugeze ku murongo w'8, ariko dusimbuke 13. Haravuga ngo Imana ibwira Nowa iti: "Iherezo ry'abafite imibiri bose rije mu maso yanjye, kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo. Dore nzabarimburana n'isi. Nuko rero wibarize inkuge mu giti cyitwa gofero, ugabanyemo ibyumba, uyihomeshe ubushishi imbere n'inyuma." Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ni ukuri, abakunda bose ubugingo buhoraho, bufuza kuzabana na Yesu, intego yacu niyo kwihanisha ibyaha, ni ukureka ibibi ahubwo tugakora ibyiza. Iyo niyo ntego igamijwe kugira ngo abantu bihane, hagabanye umubare wa benshi wo kurimbuka, hiyongera umubare w'abakizwa, abakurikiye Umwami Yesu. Ikindi kandi mbonereho no gusuhuza bene data abari kunyumva hirya no hino mu bihugu bitandukanye bya Afurika n'Uburayi, za Amerika, Aziya. Abo bose ndabashuje, muri aho yemwe, ndetse n'abari kwa muganga, mu bitaro, mu mazu y'imbohe, muhumure namwe Yesu arabakunda. Ni ukuri, nubwo muri mu mubabaro urenze, ariko icyo ashaka ni uko atifuza ko hagira ukurwa mu mubiri atihannye, kugira ngo muzabone ubwami bw'Imana. Naho waba uri muri gereza, wakwihana, imbabazi z'Imana zirahari, ziracyahari, haracyari amahirwe. Ariko nurangara, umwanzi yakuriganya uri mu bitaro kandi uri mu mubabaro, ugahomba, ukabura ubwami bw'ijuru, ukazajya mu mubabaro udashira. Ndagushimiye Mana y'abasogokuruza bacu Aburahamu na Isaka na Yakobo, uhimbazwe igitare cyanjye kandi cyiza. Ni wowe ukomeye mu isi ndetse no mu ijuru, ni wowe uvuga bikaba, wategeka kandi bigakomera. Ndagushimiye Uwera kuri uwo gushimwa wangiriye ubuntu, wemera ko nongera kubumbura amaso yanjye, wemera ko nongera ndetse kuvuga gukomera kwawe. Niba nkugiriyeho umugisha, gusenga kwanjye kumvikana aheraho mu ijuru, ntunyime icyo ngusabye, kuko Data mwiza, ndifuza ko wagabanya kurimbuka kwa benshi, ukongera umubare w'abakizwa, ugatabara ubugingo bwa benshi burimbutse, ukabukiza rwa rwobo, ukabukiza umugome Satani, ugakuraho gukora kose k'umugome w'abadayimoni. Ndakwinginze Uwiteka, ungenderere imitima, uyivomerere rwose amazi y'ubugingo. Hari ibyo ntashobora, hari n'ibyo ntamenya, ariko wowe uri mu ijuru, buri mutima, buri wese uzi ibyawufasha, ibyawugirira umumaro. Ku bw'amaraso yamenetse igorogota, reka yongere abe gukomanga kuri buri wese, kugira ngo Data mwiza wo mu ijuru, bibuke abana b'abantu, gucungurwa kwabo, bibuke ineza, bibuke urukundo rutagira akagera Imana yakunze abari mu isi cyane, kugira ngo bagarukire Umuremyi, Data wo kwizera, bahunge umujinya uzatera isi. Kuko ushimye ko mvuze impanda mu kanwa kanjye, wemere Kirisito, ntibibe ibyo kuvuga gusa, ahubwo bigire umumaro. Ngahoramira ubugingo bwa benshi, n'ubwo umuntu yaba ari mu bitaro, ariko ntiwemere ko apfa atihannye. Yaba ari mu nzu y'imbohe, iri jwi rimugereho aho ari hose. Mana Data, ijwi ryawe rigere aho ngewe riziki ntatekereza ko ryagera. Gahuramira ubugingo bwa benshi bwe kuzarimbuka ku munsi w'urubanza, abantu be kuzakorwa n'isoni ko babashije kumva uyu muburo. Urakoze kubyumvishije, ni mu izina rya Kirisito Yesu, amen.